Wa kuzi wacu turasoza cyane hello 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 Hey umeze mute bakunzi bacu bisanzwe niki nafiye fiye black black white Ari ko bana yanje ego fi nga barubwira uri abukobwa uriye tudiye kugira inama Hmm? Ebdi. Let's go with the ranges. I'm not sure. Ukaba wana musaba ukanambwe ati wambabare ukama akagukubitoya akagwakanira ngo hoye tuzabikora ubukwe bwagwa yabaye umusore itegereza umusore yetoya bishobora natekereza kuri iki gihe umusore muzima ukamusaba ukifata aho birashire ukaje umwishinzaho ukambara twatumine tumukurura ati reka cyane nabo byakunda reka tuzabikore Ari wewe mukobwa uri kumwishakira none atari kuvuga ngo ni wowe uri kugushaka ari wewe umubwira ati shiri waretse kuko tukumva wambabariye ati reka reka shiri tuzabikora ku munsi ubwo se ubwo ni urukundo umuhungu ararwaye n'iki bizi dukora massage nziza ntabwo location y'ahantu dukorera rwose uzamutse mu Bugesera hafi aho ngaho namubwiye ngo ntabwo isanzwe isa n'amagara inyamata neza mu Bugesera kwagukora kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage ubwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please bakunzi bacu nukuri kwibanye ibintu birababaje hari igihe yaba atanarwaye ubwo ni ikiremba hari igihe nyine n'ubundi kubona ikirebo n'ubundi nakurwara biretse kuba ikirema cyangwa ndayifitiye agapipi gato abavuga ati nkamweretse shiri akahita nyanga aka kanya reka mbabwize ukuri umusore nimba ameze gutyo mbere na mbere hari igihe yaba ajya kurungura abandi bantu ku ruhande hari abantu baba bateye gutyo akaba yumva ko yarongora umuntu ku ruhande sheri we naje kumwaka kugira ngo nyine hari abantu babasha kwiyerekana neza uri kumva bakiyerekana neza ngo kugira ngo sheri ngatamenya uko nzi ibintu nk'ibyo uri kumva nkavuga ati cyangwa wa mugani wawe akabazi neza ko afite agapiti gato yitinya kwiyereka uwo mukobwa kandi amukunda aho atiriga mwereka amukunda hari yavuga ati aka gatsi nakanye kangana gutya wa mana we ngiye ninjye kugatanga nkakamwereka kuko ngo ngiye kumurongora izina ry'Imana aranyanga cyangwa wenda ari ipede kuko ari abapede ashaka abagore kugira ngo abantu bajye bagira ngo mfite afite umugore kandi ari ipede ni ibintu byinshi byatuma umusore atakurongora wowe ubwawe umusaba ngategereje ngo nyuma y'ubukwe ashobora kuba guca inyuma afite nyine undi muntu babikorana bose undi kuki uwo mukobwa wo kuki adategereza Mani turi abantu kandi tugira imibiri ishaka. Ngendewe natagereza none se. Ubwo nimba ategereje rero atari kumwaka, ubwo afite undi muntu uri bumuzimirize umuriro. Reka tujye twemera turi abantu, urikumva? Nta muntu utashaka ibintu. Ubwo nubishaka kwijijisha, afite ahandi hantu ajya gutera. Cyangwa wenda agakora ibindi bintu njya numva, urikumva? Akitinira. Ubwo nyine icyo nzi turi abantu, umva? Na muntu utashyuha twoma twarashye nono eh mana tugomba gushyuha kuko niyo si turimo nje uwo mbebe no kuri se yazihanganya ko sihanganya ubukwe bwagera gasanga wapira kigenda tekereza nyine hari imyaka yata yahukana buriya biba byiza nubwo abantu benshi bavuga ngo nukwica umuco buri iyo uhuye n'umuntu basi wenda mwara niyo mwamwarahuye rimwe ariko basi umuzi
kuko bira bintu buna byicuru urugo rurasenyuka burundu yabo ushakanye n'umujama gutyo yarifashe gutyo yagera noneho mbere yo kujya gukora ibintu ukabona cengeje ahantu ukabona cengeje ahantu hatariho ari umusore babajije hino ari umusore agiye kurongora umugore bashakanye akazacengeza umukondo ingawa nyumvira Gakazafata ngari gucengeza agacengeza mu mukono. Ibaze kurongora mu mukono. No no ngaje. Nyine. No mukazana umwana nyine ushobora kubuhuye wenda n'umusore umeze gutyo. Wakaza ukagira isore zo kumubwira uti baby nanga ari abacisha cisha. Wakajya mu mukono akabyeroga. Wo nawe no nawe yararenze. Urikumva akabyeroga no no. Wo ukagira isoni ukifata no no nyine umuntu ushobora kujya kwisanzura ku muntu arangira ajya kubwira umuvandi nyine umushuti buri aba abantu iyo bashakanye nyine n'abasore akenshi ababaza inshuti zabo z'uwo mugabo wawe nyine uzuwo mugabo umushakanye ubumuzi akenshi nyine ushobora no kumwisanzura aho kurusha uko wakwisanzura nko kumubyeyi we ajya kureba umushuti warangira amubwira uti se mana yange arambwira ubundi kamesa mu buzima bwe wambabare ukambwira nyine nkawe nyine ushobora kuba umuzi kundusha kuko inshuti ziba ziziranyeho ibintu byinshi mbabara no kuri mfite ikibazo tese byagenze bite byambayeho n'agahoma munwa nawe ubwawe wakumirwa sawa timbwira aba aramubwiye ukuntu uje abagiye kubyeroga mukora ubu jabona warumirwa arangira aho gati eh si ibyo bintu biba Ma nukuri ku Imana kuri man dufite abantu benshi batandukanye. Ushobora kureba umuntu wo kumva nyine kuri isuka kumva nyine na hari abajama benshi bajya bavuga ngo nasugize ikibaho. Amasugi arahari arahanye kandi benshi. Nasugi ba. Zirahari? Serious kandi abana batuye no mu mujyi wa Kigali. Bamasugi serious. Nukuri. Zirakari basera. Bizi dukora massage nziza. Nago location y'ahantu dukorera. Rwose uzamutse mu Bugesera hafi ngaho na mubwiye ngo ntangaye isanzwe isa mpamagara inyamata neza mu Bugesera twagukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage bwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please barahari no no Jama beba bwira mu nyina wo mujama mugita nyine yagenze gutya na gutya angira aramugira inama mugita ni kuri ku Imana umusore nubwa mbere suko atari nimuzima nimuzima cyane ariko kubera ahantu yize yinga mu mamanse none haha nyina rukuntu kurira mu muryango urikumva bakagujyana mu mashuri none umva maternelle na interina primaire interina secondaire interina ngatekereza urikumva none yavuye muri secondaire ngo yinjira mu bintu by'akazi ibyo ngibyo nyina tabize umuntu wamenyereye ikintu buriya akaba taranarebye na filime se haruko none nga izo filime ari buzirebere muri icyo kigo ikigo cya padiri kirakanira hari abana baba nyine bavuga ati ngomba kugendera ku murongo nyine nyine abarangira mu bebe nifate nyine jama yaramubwije ukuri umuso nyine wo muvandimwe wo mushuti wo mugabo we yamubwije ukuri namubwiye uti gucya na gucya arangije baby nawe itamenye cyo gukora avuga ati rero uno mugabo wanjye naramushatse ngomba kumwigisha urumva baby we yagenze nyine we yarabizi we yabifata ati seri yasaze ni gutya karisa se seri gute nyine yumva biramuyobeye aravuga ati reka tuceke ndabanza nze kureba uko bimeze rero kuri iki gihe man Adeje yaba nyine yitinyira ibintu atabizi. Ari n'umusore wanjye utinya. Bebe akamusaba. Ngo tuvuge ko ari imanzi uwo muhungu se. Adeje yaba ari imanzi abitinya. Urukumva? Akumva ko nyine ya avuga ati suko kumana. Ndo wabona ari ribad. Ndo se ibaza umuntu bebe ko akakwibwira ati shizi. Ndi bebe gukora igikwe. Tubanze twumvane. Ati hoye hoye. Hari igihe yaba yikinisha arikumva avuga ati aho kugira ngo njyewe njye kwiyereka umusheri wanjye reka mwigireho umwana mwiza hari abantu baba bashaka kwiyerekana isura nziza kandi
bitanabafasha ahubwo bafite ahandi hantu bibakemura ibibazo byabo bashaka kwiyerekana ukundi kuntu kandi atari ko bari hari igihe yaba ayikinisha hari igihe yaba ari pede ajya guhura n'abasore akabagira mu kibuno cyangwa bakamugira mu kibuno uri kumva hari n'igihe yaba yitinya bitewe n'igitsina cye ajya komeza mugerageza muharebe ko tazabikora babies umusore se No sinago nago bakarisanya se basi ngashyukwe Rika mbabwire ukuntu mbyumva Hoya umujamani batagira yahagurutse Naga re muzima Umusore yirinda icyo cyo cyose gituma Ubwo nanubwo yego nyine ubwo urumva nanubwo abana somana nanubwo abana gira nyine no kubana Umwe ari hano undi ari hano Uraho sheri yego Umusore n'umwe Nabwana bwiza bwe niyo yaba mu bintu bingana gusa niyo wabo umwe bya mirenze utankorera akazi subwo wa mumaze iki kuba warongora umuntu akaguhara ubwo nago yaguharuruka iyaruwawe abaruwawe iyataruwawe aragenda kumbwira guhara umuntu rimwe nge kintu nabonye ikibi nakamenyero umugabo nimba kubonye uko agukeneye uko agukina ariko rimwe hagacira igihe kumva nyine nawe afite nyine kumva murakumburanye ibikibi nakamenyero wanje ibi nakamenyero nimba umuntu amuhaye rimwe n'uwo mudoze ibi nakamenyero kandi muzabana kuba iki baby wari kuza kukwisana wamukemura ikibazo urikumva ukanamwereka ubyazi ntabwo ari kukubona mu bushobozi tekereza na ari kugukeye kubwe nawe ari kugukeye icyo gihe mabebe azakwanga ubu umukobwa ni indaya Oya, ntabwo umukobwa ari indaya. Kubera ko yavugisha ukuri. Oya, abantu benshi bishyizemo ngo ni umuco, ngo ni ukwifata, ngo umuhungu niwe ugomba kugira gute se. Wowe nimba ikintu kikurimo, wavuze ikintu kikurimo. Bwira umuntu. Uri gushiriramo. Niho abantu bapfira bajya kwikinisha. Wowe urifashe. Uragigiye washatse ukagiye gushiringo ni mwaka ngaragira ngo ngibiki ni biki ushaka kwikinisha icyo gihe abenshi barabikora uri kumva uribeta mu cyumba ahubwo na wa mukeka wa mukeka uri kumva ngatekereza yategereje None se ugategereje agasanga ni ikirenga yego agasanga bibugeza mu mwago agasanga nta kintu ashoboye Urugo rwatarusenyuka yarashaka kuba natekereza gasanga ni kiremba cyangwa gategereza gasanga n'ubundi azamucinyu gasanga yari PD n'umuntu akazaza yidadirewe afite inzara vuye kuba na mukiyo yida ni wa azaba ari umugore ni umugore w'urugo gusa ariko hari n'abasore hari n'ibiremba ariko ngiye dushakanye nta kibazo tugasanga uri kirembo kanyemera kujya nidendera sawa wigendera wandi bakajya babinkorera kusugo wabushatse None warugeze ute Niki cyakintu abakobwa b'iki gihe ndabureka na yakubuza Abakobwa b'iki gihe dusigaye twishakira address Niba mvuga ati ndapfa kwicara muri uru rugo Nyina baba bashaka address Kuko nigendera nigendere gute se Wakubatse urugo udashaka address uvuga ati nge n'umugabo wanjye tugomba kubihurizaho twese bikagenda neza urugo rugakomeye Ukagumaho Dero ngereka mbe ngubwiye. Dero ntarusohotse n'ubundi najya mucinyoma. Ubundi se nari najya gushakana nawe uri kiremba. Nabanje gafata kutama nga kwihorera najya gushaka aho tuzuzuzanya urugo rugakomera. Ndarinda nizira ko nshaka address y'ubusa. Nirirwa mvuga ngo ngenda nagiye nirirwa nshengana n'umugabo. Ibaze iyo myaka yose. Ubuzima bwa wisaziye ukavuga ati ndishakira gira. Ucengana ucengana. Nibibaho. Njewe nimbuye. Uwo ndabasanze. Uwo mugabo n'ubusanze ari kiremba. Yajya kure kukigendera n'ubundi rega ntiyakubuza yakubuza gute ngeho hose nibyahagera kuko ngewe tutaraba ngiye tutarabana utabanje kuma nago byangu bizi dukora massage nziza nago location y'ahantu dukorera rwose uzamutse mu Bugesera hafi aho ngaho namubwiye ngo ntanga isanzwe isa n'amagara inyamata neza mu Bugesera twagukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage ubwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please nanjye ngo narebe ko bimeze neza
Muryana kandi nimba yemeye kukaguha wowe ndumva wakizirika natabyemera iyo ugomba kwizirika rero ko mu kwizirika nakizirika gera mu nguru numwe nakizirika ikibi nokumwereka ko n'abahungu n'abagabo buse oya erega arije kwihangana bibaho urukumva ajye bibaho ariko nyine reka mubwire urwo rwo kuvuga ngo ndi cyangana n'ikirembe cyakanye n'ikirembe urwo gose narugeraho bere yuko nje mbana nawe wa mushiri wanje we nimburi no kunyumva ni wenda nimburi uzanaza bibimbwire nubwo n'umushiri wanje wana umbwire kuri kiremba mbemenye menye no kuntu zago kiremba sa kibana n'umugore gute agusubwo bara bana nyina adresse ya adresse ujye wirirwa ujya gushaka abandi bagabo ku ruhande of course icyo kiremba se nyishaka nje cyakumugabo cyakumugabo uzazuma ibyanjye numva ndishimye urikoma yo kumwanga adresse ngo ndajya kureba hirya nahuye n'agasore nawe n'umugabo nawe n'urusaza nawe kareka ibi ngibi ugomba kubikora ukiri umukobwa kujya utushaka nawe nagushaka benshi kubera uba ufite uwo ngo utushaka nk'undi muntu umwe mujamu uzakomeza uzagikomera ko evi ukagenda ashira mu gapfumba atana cya kiremba cyawe tisheri we ariko ese ubwo n'umugabo wawe cyari musaza wawe ubwo bari musaza wawe mana tope turashima Mana we eh. Niatari umbareka kugira. Cyakoze mana yandi. Nk'abagore bafite abo bagabo baragowe. Wa mukobwa we cyangwa umva wa mukobwa uri kutwumva n'imbuzi kukundana n'umusore. Akwima umusa n'ubwo ugakoresha uko ushoboye kose ushobora kutamusaba. Hari ya bako nyina hari abakobwa benshi batinya kuvuga kwerura. Urikumva? Kwerura ngo bavuge ngo yaje mbabarira ume urukoma ahubwo gukora utujeste dutuma nyene wajya muri mudo arabikora bakigirishwa gutyo nimba ukundanye n'umuhungu kwezi ameza biratatana ngaho umwaka ugashira umwaka itatu na aratanagira gutyo umva utekereze ntabwo turi kubatandukanye ariko nyine nawe ugishakirinda nimba umukunda ariko ngende uwo mukobwa nagukinisha mpaka nkareba kwihagarara wenda nacishe hirya niyerura mu bwirutima umwizirika mu bwiruti ushaka ukunda kose mu bigenda utangira umwikoresha hari igihe ibyo byose ubikora hari igihe byose uba warabikoze nihaguruka akabyirengagiza urukumba ariko wowe ngende nashaka ikintu kinyemere ko kwari umubwire ko ubikeneye nugire sona uvuga ngo ibiki nibiki ajya mu karisa ari kare bikidaho hari igihe wakwitinya ukavuga ati suko koko anyanze gutes naba ari uwawe azaba ntabwo azagenda naba atari uwawe azagenda ngayibaze noneho wa mukobwa nimba uzi ko ukundana n'umuntu akaba ameze gutyo ibaze nakugeza mu rugo ugasanga n'ikirenga cyangwa n'ubundi nakugeza mu rugo akajya yanga kubigukorera akagukubita kamwe akazongera kugukubita kandi wenda gukamwe aho kamwe akagukubita mubana nyine ubwo mumaze kubana n'ubundi akajya gukora gutyo eh atana nakurongora n'ubundi akakurongora nka rimwe akazongera gukora urimwe mu kwezi aho nahita nuse nawe waruva mbona uvuga ngo kuri imana sinavuga ngo ngiye gushaka adresse nakugeza ngakubwira tureye umugabo icyanzanye ntabwo uri kukima bye ngiye gushaka abazaba bakima buri munsi ko ngikeneye hano waje kununga ngivaze waje kundonga ngo rude atakubwira tuta tegata yarakoze ubukwe amafaranga yose yarapfushije ubusa gusugo yaba icyo kigatuma utandukana n'umuntu bavandimwe reka bazemba bwiza kuri n'uko kuri kwima ishingano z'urugo ni izihe ikintu gituma uva kwa nyoko ugasanga umugabo n'ikintu gituma uwo mugabo ava kwa ave yaba yarabayiwe nawe aba yaravuye kwa nyina akaza agasanga wowe urukumba mugahura nakindi
Azindi bamushimye. Ah kazi mukuba ku rugo rwanyu mukabyara aba mukororoka urukumva. Byose ni byose mamuje kurebana nyoko azaza umuri acyasuka mureba. Waje gutera. Urukumva ugasaza ukagira uti ariko bawaje naki no gushaka. Ushakanye n'umuntu agakora imanuka. Igitsina kikavaho wagira uti. Wowe ho gaho wowe byirumvikana mwarashakanye. Byagenda bite? Niba mushakanye ngara gutyo. Ugishukuri. Wakora iki? Azayikubita kanyamerika. Bakunze bashaka bageze kure. Liki. No kuri kwibara nge sinababiye. Sinjye kwihagarara. Do we man, wabukoze kose. Nakwitaza ngakubwiza umuntu ugukunda se yakwifuriza ikibi. Nge nakugwite ushaka ko mfa gutya. Na mwana naki? Biragenda bite? Ufata umwanzuro n'abantu bakuru. Ngewe ndacyari gusubira gashaka ku ruhande. Kereka niba ushaka ko nzaza muci inyuma. Niba ushaka ko Shaka umuntu kaza dukomana ibyo nta kibazo twabyumvikanye na byeme ariko nimba udashaka kuba cyo cyose se bwumvikane reka nje gushaka aho nzabona kana nabo nzaza muci oya ko kana agenda ugashake nari ndakwemereje ndashaka ko kana ugaruke ariko ngo nyuma yo ko kana nyine nimba kwemereye gutyo cyajya bagukunda ako nabwo azashiriramo nimba kwemereye gutyo ko kana ukagashaka ukugize umusonga uzaza ujya kureba uwo muntu wagutaye gukara cyangwa ugareba undi muntu nawe yabyihanganira tekereza kwirirwa ubabaza umuntu gutyo muzajya unabinjiza mu rugo hari igihe birengera ukabinjiza jama yicaye aho ngaho none ukagira none ingayi baza oya ibyo rero ugegera rero nagiye kukubabaza ndende aba ni byo rero nakwicaza nakubwira uti rero muvandimwe naba Nigeria se si abantu twese imana yaturemye kimwe urukumva Kubana abunga barabana Nigeria ni kimuga kumuzanira ho umugore n'abanyarwanda babikora n'abanyamerika babikora n'abahinde abantu bose babikora kuko Imana yaturemye kimwe urukumva My God twese tumeze kimwe ariko imicira atandukanye urukumva abari mu rukundo batangira gusambana batarakora ubukwe amasugi n'amamanza azabaye n'amasugi hari abatabikorereka kuba abantu kuba mubikora nyine mugikunda biba biri ngombwa biri ngombwa niba biri ngombwa oya hara ngewe kuba mvuga ngo uko biri ngombwa nuko ngiye nabikoze urikumva hari abana bagikomeye ku busugi bwabo urikumva bavuga ati ngewe kubwanje zashakana n'umugabo ari ubwo bwambera mbonye ari umuntu nyari wo mugabo wa mbere duhuye hari abana bafite iyo isonego ukumva ngiye kugiti cyane kuba mbivuga gutya nuko wenda byarangiye bake ariko barahari abana barahari bamasugi ni ngumwe kwija ariko icyo giye naga na nimba warafashe iyo ntego icyo giye naga uhera mu rugo ngo nuko wanze guha umugabo yego sha haraho ya no se reka nkubwire bro reka nkubwire ushobora kuba wanze guha uwo mugabo uwo mugabo nago abagabo bose bateye gutyo nago abagabo bose bashaka ibyo ngibyo kuba utekereza ko we wakwaka umuntu hari n'umujabo uvuga ati ngenzi shakira kana kagasuye bizi dukora massage nziza nago location y'ahantu dukorera rwose uzamutse mu Bugesera hafi aho ngaho namubwiye ngo ntangaye isanga isanga amagara inyamata neza mu Bugesera twagukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage ubwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please irabanga sharpa reka mubwize ukuri hari nge hari abo nzi b'amasugi imana baba barashaka kandi batuye n'i Kigali urukumva urukumva hari abo nzi rwose mva Nana rimwe kandi babonye abagabo kubitewe no kwihagararaho hari ababonye ariko ngiye kugite cyane nabanza nka kweseye ukamara imwe gusa
basonana nagukumbura rimwe na rimwe ikibi nakamenyero rimwe na rimwe nagukumbura ushobora kuba rimwe kata agutera inda ayakira bitwaye ikisa niyo mpamvu njya kubwira ngo njyewe njye nimba nguhaye nusubwo reka nkubwire umuntu mugeze aho mupanga ubukwe uramukunda aguteye inda mubwire ko yaguteye inda nabyanga umenye ibyawe urukumba arote kwanga byo nariba kagenda bitwaye ikize yagiye wakwiciye life nyine ubuze nyine naseka mubwire hoya ni wumva wa mukobwa we nimbuzi ko nawe uri kunyumva ni wumve ko nimba umuntu aguteye inda ubuzima bwawe burangiye ubuzima ni burebure shumi yanjye ushobora kubyara ahubwo none ubuzima bwawe akaba aribwo buba bwiza yego nawe umushishikarije kugira abi wabo se batamwemerera kubyarira aho ngaho batabimwemerera umubyeyi agukanira utara iyo utwite ntabwo nkubwiye ngo niba uhanyu niba utwite ujya gukuramo inda niba utwite ariko se kubera icyo utagomba kurwana ku mwana wawe wayishogosherana ahantu hose ugiye ugomba kwizirika ku mwana wawe ukamubyara arya ubuzima bwaba bwiza urukumva kandi nanone ntabwo turi kubagira inama zo gutwara wayituyishyira ku wundi mugabo ahubwo ukatuyishyiraho ukatamukora n'ubukwe ndose hari ubwo umuntu aba afite umushyira umwe nanubwo urumva niho bya bibazo bigenda bigaruka tugaruka no kuri platine aho ngaho niho bya bibazo bigenda bigaruka kwegeka ku muntu inda urikumva nibyo bya bibazo rwa rugo rwawe murarubuko mukoze ubukwe murabanye urugo nakabiri ruri bute habe ikinyama kiraryana mu myaka niyo yaba 10 niyo yaba ingahe imyaka ingahe yose umugabo yo gutenda ngagutse ntago yapfa kumenya ku mwana taro abakura kuza hanyuma bose ukugenda ukura kuza ni ku mwana avuka asa n'uwo mugabo bose bagenda basenye ngo nuko batakura kuje nuko se batari bemeye ko abana ari ababo baba baradyemeye ijana ku ijana ahubwo kuba cyakinyoma nuwateye induga arigarura umugabo niyo yakwanga umwana kabiri kangahe umwana niyo yagira imyaka aragaruka kandi yangaruka igaruka urugo rwawe rwarundi wubatse ku kinyoma urukumva ubeshya ngo nagiye ngo nayimushyizeho urumva yenze umubebe washyizeho inda ku mujama ariko bibazije ariko nuko bahita babizenze umwana afite sherumwe kandi bose harya baba kugira ngo ngwino mushyire mu rugo ngwino mushyire mu rugo bose niko babikubwiye iyo ndegere ngo nayo yanyayo irabyanze se wirebera undi utano tureba wandi w'umubosi wari wananze ukaye tujyayo ukaba ari nkuta wenzira reka mbabwize ukuri bakozi bacu turabakunda cyane umva reka mbahe mbabwireho gatoya serious ni ukuri mw'abantu mwa musore we niba uzi ko uvuga ngo bageze ku mwana ugiye kwigira ntuza kare urukundo babaye turabakunda cyane bakozi bacu okay fete ubuze ubwenge ese ubura umuntu utishyiraho hari n'umujama maze wari uri kumbwira tureka ngo w'amafaranga turi kuyikura mu pasi dukomeza ese gute none wari kumva ahubwo yakubwira ati mana uzi kugumana ikinyoma njye kinyoma kirambye ijana ku ijana ku buryo niyo nabeshye umuntu umva bizi dukora massage nziza ntabwo location y'ahantu dukorera rwose uzamutse mu Bugesera hafi aho ngaho namubwiye ngo ntange isange isaha umpamagara i Nyamata neza mu Bugesera twagukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage ubwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please